yagifite none aba uramurekura ndavuze ngo dayimoni sakuzujyana mu izina rya Yesu sakuzujyana dore Mana mu izina rya Yesu ndaturi imbaraga z'umurokore w'ubuzima Daimon, ndagutwitse dayimoni none arekura none ndaguvuze ngo rekura mena mabanga yose aba dayimoni ini ngoto wamutanze amafaranga ngaya dayimoni washakaga kugera ku cyo dayimoni ngo sigabana be washakaga ngasigabana be kubera kushaka kasigabana be dayimoni uko ari uhagurukira uruko umugabo we wamuhoye iki umugabo we kubera ko yakunda kuduha amafaranga umugabo we wamuhoye iki umumaranye igihe kingana ko ufite ubuzima bwe kubera kushaka ko umugabo we adakora dayimoni kubera ko yaduhaga amafaranga akaba yarayafunze yabaherezaga amafaranga ashaka kugera kuki yabaherezaga amafaranga basambanya mugabo we mwari mwaramufashe mwaramugize indaya ku gasozi ubundi nta kazi twamuhaye imigisha twarayifunze mwashakaga kasambanya abagore bangahe ni benshi mwari mwaramugize urugenzi asambanya abantu mwumvise dayimoni yasambanyaga abantu bafashe umugabo we akajya asambanya abagore bahandi bakamuha amafaranga kugira ngo abone ayo kuguramo indaya none urarekura ubuzima bw'urugo rwe none urarekura urimo kureba iyo nyakira imbere yawe niyo ngiye kukumanuramo dayimoni none andakumanuramo sakuzurekura haya komera imana amashimwe izina rya Yesu fata handurwaye mana mu izina rya Yesu ndaturi imbaraga z'Imana ndaturi imbaraga zo kubaho
ndacaga suzuguro ku buzima bwawe. None ndahamagaza urufunguzo rw'umugisha, ndahamagaza imikore mizima. None wowe urwaye aba muzima, wa kanseri wenda kwirukanye, wa mutwe wenda kwirukanye, wa burwayi bwo munda ndakwirukanye, wa muvuduko ndakwirukanye. None ndagusezereye wa marozi werekura ubuzima bwe. Rekura uyu mutwe w'izina Yesu, ndasezerera ubuzima bwawe. Rekura uyu mugongo w'izina Yesu, none ndagusezereye, none ndagusezereye. Komera imbana amashimwe y'izina Yesu. Amen.